hanyuma bukenda itwara ayitwara ku izerombe basha ntoya urabona ba bandi badandaza inuzenya ibintu amavoka enke njyaho rero sinayegererana imyembe kubera yuko atanga uvu nari y'imfise nari gato gato rwose kujya nabi n'inzara ntanga uvu nari y'imfise rero nacyo ngenda ahantu ku kiraro ahantu abahazi abakora dukurikana ab'abahazi ni ahantu bita murongo nshyashyira akarepe kanjye hajya nshyiraho ya myembe wumve nta muntu yayigura kuko n'imyembe navunditse ntabwo isa neza urumva haragenze igihe iyo myembe yanjye nza ngenda nkagira nkatereka ntihagire umuntu n'umwe agura nkayitahana muhira ijyamye mbakaba ari yongera ko urumva niyo yakihindukarase nkaronderungurana nkagira gucyanka winjarira dukubita mfise abana batatu hari n'abandi bana bane b'imfubyi n'arindedze bose hamwe bari abanindwi na mabukwe tubana mu nzu iyo nzu uramubaza ngo ni ibyumba bingahe de shambure sanu upanga ngo yarajyarambwe aratima amashansera wewe ibi bintu ujye utwicisha imyotsi dusigaye twambara impuzu z'iyi myotsi ntubihagarike ndamubwira ni kuri mama wungiriyemuwe ngurira amakara Mugabo kumbwira gusa ngo nimuhagarike gutekesha buturu ntibishoboka kuko nta makara mfise ntabwo ndabikorana inzingo muntu w'imana jya ndibuka ndibuka rimwe na rindi ndikunda jya kukadzi mwibarabara na rindwi ntwari icyo genda twara imodoka nziza cyane yitwa jemusi yukonu abayizi ni imodoka ihagurutse neza ndayicayemo navuga ntimara kiri icyubahiro muri iyo modoka umuzungu araza abasha yarahatse kuwunshira ko nkupa puriyoriteri aci imbere gutyo ndi muri otoruti nda krakisoni nishavugishi hanyuma cya nda nsinamututse ariko sinzi iyo byavuye nshya ntangura gutwenga ni aratwenze ndavuga nk'imimimimisha nsibye abanyamaguru muzungu njyewe nsige nshinga nshya avuye nta ukanga abazungu ntang'umuzungu mwibarabara agiwe jye wese pe nshya nshya ntangura gusenga ndasenga ndashima imana ndashima imana ndashima imana ushobora kuvuga ngo ni amashuri iniza nicyo gituma mfisa akazi keza ushobora kuvuga ngo ni uko ngo na ronse viza yo kujya mu mahanga ngo ngo nicyo gituma mfise ubuzima bwiza mu mahanga abantu barahapfira mu mahanga abantu barahabera barahahura n'ibibazo bikomakomeye mu mahanga si mu ijuru rero hari impamvu imana yagukuye hasi gushyira hejuru kugira ngo urunge ku kuboko abari hasi ubadudze bmwiriwe abakunzi bose ba siren vayibesi ni ko mumeze neza aho muri muguwe neza mu miryango yanyu mushiki zanyu no mu bagenzi banyu kubera ko twe turagerageza uburyo bwamushije kugubwa neza mu byo dushoboye mu kubatera intege mu kubaganiriza mu kwigishanya na mwebwe mu biganiro byacu iyi ni mayijoni ni kuwa mbere agasukane n'indi ntay'undi muntu abakurikiranye ntaya yafapase mayijoni yafapase ya dodia doriyani kade mwaragehewe rwose no kumva ntay'ukuntu yakibye kanseri agasubizwamo na over yari yaravuyemo ku bintu bikomeye cyane aba atamuvuye ari jose amasengesho gusa no kwigera ku iwe ni ukuri twarakozwe ko mwarakozwe ko uburinda agasukane n'indi ntay'undi mukenyezzi mukombatanti kandi yagwanye n'ubuzima uyu munsi baza kubona ko umukenzi asa neza mwiza mugabo umuntu ushobora kumubona agenda mukabona ko amatwe yenga se mukamubona aririmba mukamubona atamba mukamubona ashaka no kurira kubera umunezero mukigana mukabona na mafiseri kuba hari igihe aba yibutse bityo ibyo yaciyemo aho imana yamukuye rero uyu munsi nshobora kutubwira nk'ayo y'ubuzima paku yiwe joni yiwe kugira ngo niba mubona asa neza ukwase niba mubona yambaye neza ahagenda mu modoka nziza afite telefone nziza niba mujaruzi ntabwo bumve ko uyu musore mu gihe aciye iwe hari n'ibihe byari bibabagiye aciyemo yashoboye gutsinda uyu munsi ukaba ageze ahagendekandi rero ndamwakire nitwazirira ko twatahanze ushaka warabice n'ubwa mbere mugane buriya bwa mbere girasasabusurayibe kubera ko tubafitiye ibiganiro byinshi byiza cyane bwose turakora amajeni ni wa mbere hariho setrik ya mercredi hariho nawe ya jeudi hariho fnal fact ya vendredi haro girlfriend ya samedi na dimanshe biriko biraza onmu bisengera rero rumva kobbagirasbscrib cagwa ugapartaje ibiganiro byacu nzobuhombyesoe kutufasha gushikana ibiganiro kure birimwo bishoboe gushikira benshi akaendamwakire umeze neza kari mukiganiro cacumurakoe cane uuranaberewea reka endamwakirize akaji kacu ka gudi mumaze kukamenyera kararyoshe rose ndamuhaye kuri gudi Yeah, eh, eh, nakaju na, ka pome uh, kubatayi canke kuba ramisyi ubwa mbere mushobora kuba mutari muzi vyiza vya gudi gudi niju ikorerwa ngaha mu burundi akagwa n'abarundi ikorerwa uh, mu gasekebuye avu n'igicuni maho 28

kuri aya maju mu bimenyemo barafite amapaje ya instagram na facebook mugana mwa forumu biramusheho kumenya amadate y'aya maju nimba uri umudandazo ahoho ntago konseye kuzirango kubera ko ziragoshe rwose abakiriya bawe ntibazo babahombye nibazigura reka rero twakiri umutumire wacu tubwire ingene witwa hanyuma dutekane twumvirize inka yawe ego be ku madina nitwa esperance doricay nkaba ndi umumama afise abana bane n'umwuzukuru umwe wagira n'umukwe wabaye umwami ukiri muto eeeh gome hanyuma nkaba ndi umupfakazi hanyuma nsanzwe mba mu gihugu cyo muri canada nagiye kuva mu bihumbi bibiri n'ibihumbi bibiri na kabiri ni kera ni kera rwose imyaka mirongo irindwi n'umwe ego eee uraharambiye ego meni nicyo gihe nagiyerayo nagiye abana bakiri bato cyane ubonye bahavuye bakurabara ubuna n'abantu bazima abana n'abagabo ego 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 ubaye umukanabyene wa kabiri duheko kundi waza kuri umukanabyene ofusa nashonali ego dogukuru umukanabyene umuntu mu rundi avemo guca akandi ushoboye kwakira kandi tukakiriye mu nzu zikurikirana bumva ko kanada ndabara kandi <laughs> ko dufite abantu dukurikirana benshi cyane uh, n'ubu ni umugira mwumve intahe y'undi muntu umubanyi wanyu muba mu kimwe ariko kandi n'abandi baba mu bindi bihugu bose ko muri benshi gose mudukurikirana rero reka dutekane twumvirize jayan cyane nifata nk'uku iyo ngira numvirize inkuru z'abantu bo muri my john kubera ni inkuru ze ziranyubaka personnel mo ziranyigisha <laughs> ibintu byinshi uwa rafa pasi yanyigishije kwizera nayo ni inzira mubwawo yatumye ukwizera kurangije kudubwa biragoye gusa kutabona umuntu kubasha gukira kanseri batamuvuye kuri ajo uzi kwizera gusa kumva ko arabibwira imana kandi arayizeye ko izuba mukiza agasanga yakize urumva ko abakirabye atwara akarevu ko kwizera kandi kiyongereye ko rero uyu munsi tugira twumvirizi ntayo yawe nayo twigishe kenshi nkunda guhera gato nkunda guhera ukiri gato ukiri akabebeye wakuze gute wakuze uri umwana ameze gute bwira twumve ku usa kuko ariko uba ubyamye ko hariho ibitangazimana yakodutse ego me jowena avukiye mu ntara y'umusigati mu ntara y'abubanza no ego y'umusigati hanyuma navutse ku babyeyi babiri papa yari umuganga mama nawe navutse yarahagaritse kwigisha aho ari umwigisha wafuwaye hanyuma nyine papa kuko yari umuganga abona mitasiyo ya capva imusigati yimukira mu bwiza ubwo rero naciriwe ubwenge mu bwiza tujya kuyimukira munyakabiga munyakabiga ni aho habaye naho nyine natanguye umwaka wa mbere mba munyakabiga ndabyibuka kabisa hanyuma kuko urabona abapangayi abapangayi baba hose nta nta tw'ubuzima bwacu nta nta pariseri twari dufise twavuye munyakabiga twibukira ku ijabe tukangaye nta giraduhese egome narabaye ku ijabe ndumu jeane mugabo nsubiye inyuma igihe twaba munyakabiga twahimutse mfise imyaka cumi n'umwe ndibuka icyo gihe turi munyakabiga niho natanguye guca ubwenge ntangura kumenya iby'imana mama akaza agenda kuri egerize kuri mukiza mweranda tukaza tujyana na bene wacu nyine twari abakatorika inzu yose ababyeyi banjye bari abakatorika bo tuvukana na bose hanyuma rimwe mfise imyaka icyenda hariho egrilize yari hafi y'umuhira hari igikorane kinini cyane cy'umuvugabutumwa yitwa davidi umwe wo ku ijabe akiriho hanyuma nyine ariko arigisha numva ama mikoro asamirana cyane kiriyaga ibintu by'ama mikoro asamirana bitwari bwa bimenyere nanjye ndiruka nja kuraba impamvu bari ko baravuga ku mu ma hanyuma ngezeyo nsanga bari ko barigisha bigisha ibyo kugaruka kwa kirisito kubaho ubuzima bwegejwe hanyuma nyene nanjye numva ndabikunze numva impfu y'uko baravuga biriyantere interese, ndavuga nti ifoke nanjye imyaka icyenda bahamagaye abantu kuyihana nanjye ndagenda kuyihana hanyuma nyine maze kugenda kuyihana hariya imbere ndibuka pasitero david yarampamagaye arambaza ati mwana we waje kuyihanan iki kuko nigena nari mutonya muri bose urabona bimwe bya kera muri kino gihe basigaye bavuga ngo ngo abantu nibanze kuyihana bakaguma bahagaze icyo gihe twarapfukama baratubwira ngo dupfukane ubwo rero ndapfukama duhegeje gupfukama yadusengera rampamagara arambwira ati wowe mwana wajya kwihaniki ntigewe najya kwihani ibyaha ibyaha byanjye ati ibyaha nyabaki ndamubwira ntigewe ntimameye isukari ku i butike mporagenda ndahirigata kandi icyo ni icya kuko ntabwo yarabimbugije hanyuma bantumye umukate nkagenda ndawudokora urabona nyiri ibyaha by'umwana akiri muto e nibyo onye ndacokoza abandi bana nk'abakubita cyangwa bakankubita byagutyo acahera ngaho nyafashe iyindi minota mirongo itatu ariko atangira akaroro kuri ati urabona umwana mutonya yemeye kwakira umwami se akabona yuko ibyo yahora akora yabugijwe n'umubyeyi wiwe ari ibyaha none mwebwe mukudze bimeze gute kuva rero icyo gihe niho niho nakiri umwamiyesi unhangura kuririmba muri rusande sikuru muri iyo girize niho nakoreye igikorwa cyo kuririmba aho niho natanguriye kumva kabisa yuko ari impano yanjye kuririmba kuko no mu ntunzennye no mu no muri sandesikuru tumaze ku umwaka uhedze bacye batwimurira muri corale y'abana iyo corale y'abana ndibuka abanshize mu kuririmba tenoro jena ari umutenorisite mwiza cyane eeeh gome hanyuma nyine ubuzima urabona ko uguma twimuka twimukiye mu bwiza ku ijabe ibyo kujya gusenga mba ndamera nk'aho umenya adabihagaritse gatonya kuko kubera intudenyaba anturaje nyene nari ntanguye ubutineja urabibona adoresanse yego hanyuma nyene mu nyuma yo mu yo kuba mu ku niho twaca tugura rero urupango twimukira mu kamenge mu kamenge rero niho byitwa yuko ariho twabaye wumve rero ubuzima bwacu ntabwo bwari ubuzima iwacu ntabwo twari abakire kandi nta nubwo twari abakene twari dufise ubuzima buba yabaye tutabura ibihage n'ibitoki ntego byaguye hanyuma nyine tuza kuyimukira mu kamenge mu kamenge niho niho byitwa yuko noba narakuriye mfise ubwenge ego mihanyuma nyene mukamenge twarahabaye ni naho nahavuye mva muhira nkora mariyaje mvuye mukamenge mukamenge niho hari muhira iwacu ntabwo uciyemwo ubuzima bwo bwiza bwagarukiye kujya we cyangwa warabubandanyije nahavuye mbanda nyange tumaze kwimukira mukamenge ehh igihe cy’amaguma amaguma urubanza hari muri nonatwa niho nake ntangura kandi kurondera imana. gome hanyuma kandi nubwo kurondera Imana nta n'umukozi w'imana yambwirije nagize inzozi intera ubwoba cyane bituma nsubira kandi kurondera Imana uko niko nasubiye Imana. ego uwo nyuma urakizwa ugashaka agasutubwire ku buzima bw'umu adoresante uri umu adoresante wari uwaru uki gica nke ntuwaru uki gica warubahe ubuzima bumeze gutya nari nkigijwe mugabo byari bya bindi by'abakobwa urabona urumva ko mbere nari rumuri ibyo kuririmba narabihagaritse kuri egerize kujya kuri egerize cyangwa kutagenda nabibona ko ari ibisanzwe nagenda kuri egerize kuko ndahakumbuye urumva ko umuntu eee ngome eee ngome rero ufashe ubu ubu ubuzima bwa bwa gikirisito ugafata n'ubuzima bwo kujya kuri egerize kuko uhakumbuye urumva eee ngome ntamawe ntugiye kurondera eee ngome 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 eee mu mushinga ntayo wawe yesike umushinga ntayo wagendeye ku maketi y'umukubwa kw'ibyo cyangwa nke ni bimwe bimwe dukoresha amasantime y'abatiyemu narakodze mariage aho rero naho nyine ndahasubira ko mariage nakodze nayikoreye muri egress catholic kuko umugabo yari umucatholic arambwira ati byarakoroheye mu gihe batubwira nuko bigoye kubana n'umuntu udasanga iyo ntibyari byoroshye na gatonya kubera yuko hari igihe ari dimanshi yambwira ati uno munsi turajyana kuri egerizi iwacu nta kuntu nta kuntu nshobora kujya ngenda kuri egerizi egenye ntawumenga nta mugore mfise mfise bara mfise umugore ego ibyo byari ibintu byazana icuka kitari cyiza mu rugo mugabo mu nyuma umanza kugiriga ubuntu nawe arakidzwa hanyuma duce dutangura kudu tujyana twese muri ebibuye zimwe duvuze ariyo nzi gutubwira akizu niwamubwirije niwamubwira ubutumwa nshyankenawe yahuye nabwo pahaza nawe yahuye nabwo pahaza rukonyene wowe byari byarakunaniye waramubwira bita nkahacanke ubu uvu urengwa uru kuramuforosa kuzamubwira ibyiwe naramubwira naramubwira nka ni nka kwa kundi bavuga bati muzo bamenyera ku mbuto bahama ngira imico yanjye niyo yatumye ahinduka kubera yuko hari igihe bujyanye ushobora ndibuka bukasubira inyuma hari igihe twigenze gushwa na nyirabura ibintu by'abantu babubakanye ego mpe hanyuma rimwe mvuye ngiye ku mugenzi usanga bagize akantu k'agapuye aho bari kubarasenga umukozi w'imana acyara ambwira ati wowe imana irambwiye ngo ugende usabe ikigongo umugabo wawe ndavuga njyewe nsaba ikigongo ye ntatacona mukore ni we yashavuje urumva hanyuma nyine arambwira uwo mukozi w'imana arambwira ati genda utunganye n'umugabo wawe kuko hari icyo imana igomba kukugirira arambwira ati kandi ndakubwire nta kuntu imana ishobora kugirira neza mu gihe wugaye ufise inzigo ye ni shavu muri wewe we ushavuriye uwo mwubakanye ikintu unakodze narumva uyijwe igihe imana kandi nkunda no kubyigisha cyane iyo ndi kundigisha aba mama ndababwira ntibujyanye iyo iyo habaye ikintu kigushikiye mu rugo uko biri kose urasaba imbabazi kuko washavuwe irega nishavu ni icyaha yego ubwo rero imana yanegetse kujya gusaba ikigongo ntagenda mpengeranye n'umugabo ari muhira ndapfukama ntagomba ndagusaba ikigongwe umugabo arantwe ngo ati ikigongo cye ndamubwira ntagomba nagusabe ikigongwe kubera yuko nagusha urumva. nurumva umugabo ikintu yabwiye yaciye yambwira ati Sha ati ninde yakugonde ubuji tubwira ntukure

nta mwaka warenganya atarakizwa rero maze kumvira ijwi ry'imana gutyo niho nasubira ku mukozi w'imana ndamubwira ndamubwiranisha ntintukurirjeho ntabikoze ntinaapfukamye ndasaba ikigongwe arambwira ati ndicarerero ngaho dusenge ubwo natu yicaye dusenze imana ikivugana nanjye ukuntu igiye kuwungura mu gihugu cy'uburundi urumva yuko hariho ibintu hariho ibintu twebwe ubwacyo twiyugarira atari uko imana yananiwe oya imana iradza igomba kudutabara igasanga turi bizzi itirindira ndindira umwana wanjye ndabona ko ari bizi aho ahereza gusamara araza ndamuha ibyo namusezeraniye yego aho hantu narahigiye cyane rwose yego kujya kuba mu mahanga uva ko ari n'imana iri guhaye mugabo esike byaje gute umugabo mwarimu muri kumwe mwamutse mugabane rwose wo kujya kuba hanze cyane mwacu mwipa wakora ku manana yabivuze yego usubira inyuma maze gu gukora ubukwe intambara yarabaye nyinshi cyane kuko urumva nakodze ubukwe mba kamenge hanyuma intambara ibaye duca twimukira mu buyenzi mu buyenzi umugabo wanjye nababwiye ko ari umukongomani hanyuma twimukiye mu buyenzi intambara icitera mu buyenzi abantu bose baca bahungira muri kongo nanjye umugabo urumva ko agiye iwabo yego nanjye ncagenda mba mu buvira ahantu ugahanye hakurya hari imbere y'uko imana igusuzanira ko izo gutwara hanze aho ntihari inyuma hari imbere hari imbere kuko imbere ntigusezerara hagaragara umuvuduko imana yagusuzaniye kugutwara muri kongo cyo bwateye aho uyu muri kongo ariko n'ubundi naho ni hanze urumva icyo gihe nyine duhungira muri kongo ndibuka ndibuka ndi muri bisi abantu bari ko barahunga bari hejuru ku n'udzenya ku makamyo ariho abari bicaye no ku makamyo baranda banguye ariko ngo hari baramwitse muri kongo ego mbera ngo mpunziki munziki kubera ko inge muri congo ntacyo muwunze urumva ahubwo ubwiye buntambara yinjye mbwa muri bose niba ariko barahunga bose gome hanyuma nyine ndagenda ndakaduza nyine ndagenda dushyikira ahantu bita kasenga nukuri be basha ntuhagereranya na hehe kasenga abatahazi hari amazu nk'ayo ku buterere muri icyo gihe hari amazu nk'ayo ku buterere reka nsinga niyo ipovo ikeye gome hanyuma duhungiye ngaho muri kongo twashyikiye mu rupangu rw'umuhonkure wiwe hanyuma ndibuka abacye baduha icyumba kimwe niyo twa icyo cyumba n'amadirishya icyo ari gifisi nurumva kugira ngo ubone ikintu kugira ngo ubone ikintu wabanza gukoresha itoroshi cyangwa ukatsi itara yego hanyuma nyine nibwo buzima nabayemo nahabaye umwaka karibu n'amezi umunani umwaka ni amezi atandatu muri congo ubwirangije n'ubuzima wari ufite uri mu burundi ubana n'ubugabo mu burundi n'ubwo buzima bwo muri congo wavuye mu buzima bwiza mu buzima bubi navuye mu buzima bwiza nja mu buzima bubi bwose kuko muri congo urumva nta na kimwe na korayo harageze igihe mbwira umugabo rero umugabo ntirere rero gomba ndagusabe umumutahe ntangure kudandadze aramu umutahe amaye umutahe natangwe kugenda ahantu mu masoko yo mu misozi njya kurangura nkarangura amatunda nkarangura ama oranje nkazana urabwira ukanamubwira ngo twenge nukuri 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 wowe wabikora urumva ariho abantu bakunda kumbwira bakambwira bati wowe none ko utishyira hejuru ntirishyire hejuru reka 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 wowe ngaho uri pa wowe ngaho urumukire ku nsumba aho imana yankuye hateye ubwoba ndibuka ibyo nadandanze byarampombeye ko hageraho hageraho mabukwa ati rero ko byaguhombeye ku ngo tujye gusoroma intuzenye tujye gusoroma imyembe bari bafise ibiti by'imyembe byinshi ku itongo ryabo ndagenda nyine turamura iyo myembe yari myinshi hanyuma bukenda itwara ku izero mbe basha ntoki urabona ba bandi badandaza ino ibintu amavoka nke njyewe rero sinayegererana imyembe kubera yuko atanga uvu na y'imfu isi nari gato gato rwose n'ukujya nabi n'inzara ntanga uvu na y'imfu isi rero nacyengenda ahantu ku kiraro abahazi abakora dukurikana abahazi ni ahantu bita murongo nshyashyira akarepe kanjye hajya nshyiraho ya myembe umve. nta muntu yayigura kuko n'imyembe navunditse ntabwo isa neza urumva haragenze igihe iyo myembe yanjye nza ngenda nkagira nkatereka ntihagire umuntu n'umwe agura nkayitahana muhira ijyamye mbakaba ari yongera urumva niyo yakihindukarase kandi naho yari neza isa nabi cyumvye uwumva hanyuma ndibuka rimwe umugabo yagiye yarafise akazi burundu akaza aza muri wikende gusa icyo gihe wumve nta mwana na rimfi si imana ni imana nziza cyane nta rubyaro yamuhaye muri icyo gihe kuko yarinze yuko nta ntiye kugogorana nawe hanyuma nyine icyo gihe umugabo ari burundu ndabura amahera yo gusuma ndabura na twa tundi ntadandaza nta na telefone nta na kimwe hanyuma nyine ndagenda ndavuga ntirekagenda ko mushiki wiwe ndabe yuko ashobora ashobora kumpa nshobora gusanga yatetse akangaburira uranze kumva muhira ugiye apana kura kugira ngo ugendeyo bakugaburira ujye shitinga n'amasaha yo gufungura yo cyane gore naragiyeyo naragiyeyo ngezeyo ndahamusanga ariko nsanga ariko ateka ibiharagi uranze ibiharagiye bikibira ukuntu egomye warumva ko ari ibiharage ari haki ku kudzi yiko ndaharura ibyo biharagiye nzobirindira amasaha ngaho inange ndashonje bimwe byatari hanyuma rero nyirabona bya bindi byaba ari kazi kwihagarara kubasha ndihagarara ko sinamubwira ko nshonje mbonye bitebye ndamubwira nishani demayi ni nukuri jya wenda agiye kuko numva ntashobora no kwicara jya rero ukuntu iyo nshonje cyane nukwicara ntugore kwicara nce ndonderaho nihengeka nkiryamira ndahagurutse arambere keje ntanatanu ya mpaye na umve yari ayafizeho yari asumba ubuzima hanyuma nyine ndavuye ngaho ndagiye uwo munsi wa mbere ndarayo ubusa bukeye mu gitondo ndavugane reka ngende kwa w'umugabo ndabe yuko nshobora gufungurayo ufashe ibarabara ndikonda jayo duhurira mu nzira yari yikoreye igikapu avuye gusuma mu mico rero y'abakongomani ny'uko buko n'iyo kuyikorera aho ya n'umukiriya wundi ikiza abujyanye n'umukobwa yarenswe ny'uko bukwe n'iyo kuyikorera acatse ufite nawe wowe umunzani waraye inzara urasonze ntabwo ubu wifitiye ndikundage ugumira kandi ureba burije kumutwaza yego ndabwira uyu nyina abo ni mpamani nzana icyo kwi kapa ndagufashe ndarinje kubara mu Nagenda ndiko ndazungurigwa, haragera igihe mbona nkaho mbega ni ikigigi kije mu maso nkacye mpagarara rambwira turarwaye rambwira nigena umva ntameze neza hari hantu bukaga agaferege gatonya kanganagucya kubera kuraba imboyongo kubera inzara, nabonye umbega n'akanogo kanini nyanatarutse nk'uwutarutse ikinogo kingana gutya hejuru ubwo irange nzeyo uyu mumama nawe wegera bumva ko yaravuye gusumba njye ntiza ari bwashi hanyuma acyenda amubwira acyari amubwira ngo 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 we wengura fise umugenzi wawe ngo ngo ahore akura amakara ibubembe ntego ngo ngunda guhamagira ugende kukungirira komande ntuzobukode nshya ntampare ya sekanti miri kongore y'icyo gihe yari menshi cya ndamubwira ntimama ntidatashe ntireka ngende ndayadepoza hamacye ntaha naradepoye nacyembanza guca mu isoko ngo uruburobe n'itomati hari hakiri kare indagara ntizari bwareme cyandagenda ndakarange itomati sosi neza atamboga zirimbwo njyana bwa ingu vudu ziragaruka amahera y'abandi umugabo imana ishimwe kubera yuko umugabo yaciye umugabo urumva ko umugabo yaza muri wikendi umugabo aje yaciye amafaranga ndagenda ndamukomandira yego urumva ubukene nabaye muri congo bwari ubuzima butoroshe na gatoya reka rero ngo turahungutse turagi burundi tuji burundi amajyi bujumbura byari bigoye kuyabona uburyo nabwo ntibutwemereye twahavuye tugenda tubona inzu ahantu mu buyenzi shamburete aho icyo gihe rero maze icyo gihe ngaruka mu burundi nari rimfisi ndaya y'amezi atanu y'umwana wanjye wa mbere indi ngarukira hariya tugiye kuba mu gashamburete akazuka k'amajyange agarukira ngo aha mu kwinjira wagira gutya hanyuma nyine turahabaye aho hantu no kuhaba urumva udufaranga twari dufise twacye tugenda tugura akamatera ka ka zero nonandi niko twajyamako n'umugabo umugabo agaca mpebera urumva yewe ntwarekwa ego nukure arige yisanga urumva twasasa akarago na ka kamatera tugaca tugaca turyama arige wasanga namusugumya akikumbagarira ku kirago njyayo nkaguma kuri ka kamatera urumva ibyo byose ndikundabidetaya kugira ngo bwire kuko indirimbo ndikundasohora ni indirimbo zo gushima ni indirimbo zo kuvuga ngo ngo nk'indirimbo isohoka uno munsi ni ivuga ngo akisema takubari ki hakuna takayezu wiya iyo ndirimbo ni ibihimbano mpabwa bivanye n'ubuzima nagiye nshyamwo aho navuye ni aho ngedze ee gome ntabwo uciyemwo uyu mwaciyemwo mwaka umukiriya maheye mwari mubayeho nabi mu nyuma haza ubwo ari ubuzima busanzwe ubu ubw'abandi bantu bose ushobora kuba batabura ibyo bafungura batabura aho baba mu nyuma muzi kugira ubuzima bwo kuba mu muhungu akenshi ni ibintu bikunda gutesta amakuba ugasanga mu bihe bibi mugabwa ati none njyewe nk'uwabwirangonje kuba muri ubu buzima wo gusegererere by'ingi yabo kujya kubyama amafaranga y'abandi wo kubyama hasi mwe mu byari bimeze guta hagati yawe n'umushinga ntayo wawe mwumvikana cyangwa zarashika ukamushavurira byashonje kubera wewe wanzanye ingaha cyangwa ibyo bimeze neza byari bimeze neza cyane rwose kubera yuko ahubwo ubu abantu bujyanye couple iyo ari couple yumvikana ubukene nta na kimwe bubabwira narakunda umugabo nawe akankunda turiye twarashima tubudze ntakundi ariko ni ukuri twari dufise twari dufise ubumwe budasanzwe muri icyo gihe cy'ubukene mwaratumburanye mwaratumburanye hanyuma mu nyuma uragarutse mu burundi ubuzima bwari yamenyoye bwarabandanyije bumeze nabi ubuzima butugeze mu burundu aho mu buyenzi nakubwiye yuko na twa hajimpisi inda y'amezi atanu niho na mbyarira umwana wa mbere muri ako gashamburete hanyuma maze kubyara umugabo acabona akazi keza cyane baje niho rero natanguye nkenerwa eee ku i kwegokweri bashe eee mwe ntangura kwambara igitenge cyiza ntangura kujya agasosi ruje eee ibintu birakomera eee gome turasohora umwana turatumira abantu benshi baraza eee udufaranga twaci umbyeyi umubyeyi wa mbere udufaranga twaciye ntiryamigisiza n'abana n'umwana eee gome niho rero twaciye dutangura kugenda tu tuduga hanyuma nyene tuhava rero tuva muri ako gashamburete twimukira mu bwiza muri De saro iyi nzu nyine ni njyeyo kubibarabara ugahita ugera twibuze urumva byari byiza rwose kabisa aho hose waba wayicaraho ukibuka mu buzima buri muri kongo ngihe amabunzi ya wenyine yego maho twimukira mu bwiza ibintu by'ukwirigubu usa ntabyo nari ibuka narabona umushyitsi nkamwakira nkamugurira ifana naragira jadoposhe y'igihumbi magana atanu yari menshi rwose icyo gihe agenda ibuka icyo gihe bamuha lasi miri senkisa naginyama ikiro cy'inyama cyagugwa sisa yego mbi yego ubu ufite na jadoposhe de ufite nka veyemire y'ubu ushaka nka kezi mire y'ubu unyu niba urumva nyenahore aho nyine ntangura gukorera imana nsubira kandi mu muhamagaro wanjye hanini ni sinajya mu sinajya mu sinaparisipa cyane muri egerize njyewe nakuriye mu cyumba cy'amasengesho hanini ego kukarago ego kukarago niho kabisa nakuriye mu mwuka neza na neza ni nahimana yavuganiye nanjye nari nagendana amasezerano imana yambwira ngo nzokugirira neza nzokugirira neza ndibuka rimwe nagiye guhura nari narihaye igikorwa cyo kwakira abakozi b'imana baje kuvuga ubutumwa mu cyumba cy'amasengesho abavuye muri congo abavuye mu rwanda baje nacyo ngenda nkamubwira ngo n'umukozi w'imana ni ukuri ndabinginze mu k'iwanjye kugira ngo ndabakire kandi baranyumvira bujyanye imana ye iguhaye umuhamagaro iraguha n'igikundiro kugira ngo mu muhamagaro wawe bigende neza hanyuma ndibuka umukozi w'impanuka umwegenze kuzi iwanjye akingira mu nzu gushya anye mu muryango urumva nari akagore gato gato akingira mu nzu akiravuga ngo agitangura gusa nkacara ngo mama mama ngo madamu gohora afise voiture ntoya ngo mbonye ugenda mu gihugu cy'abazungu ngo kandi ngo nta mwana w'umuntu ngo ntuzi uvuge ngo hari umwana w'umuntu yagushikanye ngo imana igiye kuhagutwara ngo kandi uzokorera imana mu buryo mu rwo hejuru nta mwana saseneti yagiye ku ntwenza ni akagore gato gato gose acyarambwira ati madamu esperance ndabona turabona ukuntu ungana ntiyo ngo uyu muryango wahazongera ugahita nzowuca munara twenze naratwenze kuko nabona yuko bidashoboka ntibyashobo umubiri uva hehe mutwe ntabwo naba ugomba kuba bari bariwabo ibintu nyuma baje kugura akuryoherere umwakire neza nukuri ubwo buhanuzi ntabwo nemeye byaranwengeje ndavuga ni uyu muntu rero arongenjemwo n'isupu n'isosi byose byose mu muntu udze mu ubuhanuzi bwa mbere ntabwemewe bwo kujya hanze mugabo bwo ku byibuha oya sinari nzi yuko imana yambika umuntu inyamuka vuba ntabyo narinzi eeeegome kuko abanzi kera hari igihe nigenza gupostinga amafoto yanjye ya kera ndayapostinga kuri watsapu abantu bose baguma banyandikira ngo yaaaaah nguniwewe kura ko eeee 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 e eeee eeee e eeee kuko ubwa mbere byaravuzwe n'umukozi w'imana wa mbere bivuga n'uwa kabiri ni ibintu bitoroshye eko ari ibintu bitoroshye kujya wanguragiye hanze ntuzivize ngo inzovu ahe ntuzire amafaranga ntizikaze inzuva ahe he babikubwira baravuga ati ndafise umuntu wacu ari hanze ari kanada ashobora kuzunzana ushahane byabaye nyine mu buryo bw'itangazankuba nawe nkuko bakoze ibana babivuga urumva imana imbwira yuko izo nkura izo nkwara mu mahanga jya we nabona afurigidecide kuko niyo abantu bose bajya niho hantu urabona ushobora no kwa fording ni ukuri imana ivuze ngo nzogotwara mu gihugu cy'abanzi b'umunara batse hirya za amerika za canada kandi rero igitwenge njye nuko naca ndondera abantu bo abaza afurikidiside nk'abaza ni none hariya haba abazungu ngo ngo igice kimwe n'abazungu ikindi n'abirabura ntubwo rero imana iri kwibwira ko nzo bamuca abazungu hanyuma harageze igihe bwira umugabo ndamubwira nti ubona gute tugiye hanze ubu ubuzima bwo kuguma nga aha sinibaze ko ari ubuzima bwiza arambwira ati ati sin kugenda hanze ngo sige mama wanje yo haba asigara yicwa n'inzara yarakiriye muri congo usanga yari yaramuzanye mu burundi yari mu burundi nari n'aragenda munzana turabana yego hanyuma nyene umugabo aranyanywere nari n'usabana batatu umugabo aranyanywere ndavuga kundi hanyuma ntago yego ni mugabo imanika ngo umuvuga ntaragenze igihe imana numvise nkaho mbenga birambujije amahoro imana iguma imbuza amahoro ngo nzoja mu gihugu cyo hanze ngiye kugukura hano nda ikimenyetso nasabye imana navuze imana ngiye kurondera pasiporo ninayibona bitagoranye seke ari wowe mpano ushaka ko ukora igihe cyawe cy'uko mva hano naragiye kuri pafe nda depoza nda depoza pasiporo nye nibyo basaba ida ntiteko kompulete bibiri umwe nibyo ndagenda ndadepoza abandisha kugira ngo ubone pasiporo byari bigoye kwe ntibubura akayashu batondana amata icyo gihe naragenda depoza barambwira ngo unze ho ntibabura kukubwira ugaruke vanderedi kandi ntuyibone mugabo jyane naragenda ye hasanga ntukuri naragenda yihasanga ndangije birantera n'ubwoba ndavuga ni imana yanjye ibi bintu ni ibya seriye pasiporo yanjye nagiye ngendanda yibitse umukozi w'imana ndavuga ni iyi pasiporo yanjye ntuyibike itike n'igihe yaboneka ndonza kuyitonda umugabo yararize umugabo ntiyaradze ko narondeye pasiporo urumva ko nariko ndatesitinga imana hanyuma nyine pasiporo ibonetse haragenzi igihe nyine mvuga nti kuko mama wanjye na bene wacu bari inayirobi ndavuga nti reka ngende inayirobi umve rero ko navuze ngo ngiye inayirobi navuze ko ngiye inayirobi kugira ngo mbone inzira yo kuzohora nkora bizinesi kuko narinaratangiye kudandaza imana yaramaye udufaranga nkaza mfata nagiye inayirobi na bisi mvuga nti ngende ndaba mu ndabe mu rwanda ndabe kampala ndabe inayirobi kugira ngo nzuhorere nkora komerisi inayirobi bugiyumbura hanyuma ngezi Nairobi mana icimpa visa jewe visa nayibonye rezida permana jewe nayibonye mu mayinga gushikaye yego umugabo yari bujumbura n'abana bari bujumburaabo tuvukana na mama, mama wanje um. hanyuma ngezi nayirobi aho hose ibyiyumviro by'uko ubwishaka kanada ntabyo yarari ibi byiyumviro nta ngera bita ushobora no guca ubupesa ubanda nanjye ubwanjye ntabyo narinzi ntabyo ntibyari muri jewe we nagiye mvuga niko ba mama bari ntayirobi reka mpofite ufite ngende ngire ngende ndabe iya amayirukuname ego mbe kugira ngo nzohore nkora komerisi hanyuma ngenzi e hariya ahanye mukuru wanjye aramamagara arambwira ati ni ukuri eguilize angurikane yemeye kugushyira muri dosiye y'abandi kuko twe twabaye sponsored na ntuzenya na eguilize angurikane ati ''cuguma ngaho nahamagaye umugabo ndamubwira ndamubwirantere gasi nkigarutse burundu'' ahubwo nimwudze ntaragenda yego bakiye baza oya nacyo ndabimura nta cyembwira umugabo ntigoshate wagiye we bujumbura ntuhagumwe n'umugabo nawe nsanga inayiro we n'abana nabo bamaze umwaka bacye baransanga muri canada urumva rero ukiruka viza warumeze gute warwiteze ntiwaruze nuko ugira ujya canada ubwo rero maze kukwemerera yuko ngiye nginga inzoga muri interivyu naragiye ku musozi naragiye ku musozi ndasenga ahantu bita ikikuyu ndagenda ndiherera jowijeni ndasenga ni ahantu mu ishyamba haca n'amatire hari kwanza abantu bakunda kuhatinya bavuga ngo bashobora no kuha kwicira naragiyeyo ndasenga umva ukuntu nabo na kanada kanada nayo nkaho umenga nta mva ziriyo ndabona umwe umuntu apfa ari uko aje umuntu ntapfa burebure hariya nye hari amata n'ubuki hariya hariyo ibintu byose mugabo nasanze asanze ariyo harimo ibaji indagiye nasanze hariya imva kira karitifisi imva ibiguara biruzuyeyo ibigora byibiza ni byinshi hariya abantu barangira za depuresiyo kubera ubuzima bugoye imaze kugera aho ariyanidavugane wasanga uvuga ngo utaramenya ko u kanada bimeze uko wowe ndavugane imana njyewe ko unyemereye nkinjira muri icyo gihugu cya kanada ndinze njye muri ndazi interinve ndazikoviza uyimahaye nkazosho nyotzeho ikirenge njyewe nzogukorera nkoresheje byose urumva narasengera n'imana ntarabone n'iyo viza hanyuma nyene mugabo nkabona nkaho mbega canada ntanza ribayo nta marira yo nahabona nka yumve nahafata nka paradizo ni uko maze kugerayo nsanga ndacari mu isi ntabwo ndashika mw'ijuru iminsi ya mbere ngari mbidugudu iminsi ya mbere nk'ishikayo umunsi wa mbere nashitse urumva hari mu kwa mbere ku mpera z'ukwa mbere imbeho hari igihe cya ivere imbeho yarankubise umuyaga w'imbeho waranidze ndetse nari nzi yuko umuyaga aburyo ushobora kuniga umuntu nara uraniga ndabwira mukuru wanjye ndavuga nti uri ni nkuru rero sinibaza ko kino gihugu ugenzaho gishobora ni ukubiri arambwira ati no nta kibazo imbere we yari asanzwe ari iy'aba yego mbere niba usaba tuvukana hariya babiri bari basanzwe babayo yego ubwo rero maze gushyika muri canada ndavuga ni nsanze ubuzima ari ari maze gushyika muri canada ndavuga ni nsanze ubuzima ari ari kimwe n'ubundi reka nkorera imana kuko ndacye ndacungurudza ifoke nshika mu igi runaka kandi naranabisezerane imana ni nacyo cyatumye mbandanya gukorera imana ndi mu mahanga abenshi bakunda kumbaza mu biganiro bati abantu iyo bagenze mu bihugu by'i burayi gukizwa birahera reka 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 njyewe nibutse yuko ufise ubuzima bwanjye mu biganza n'imana nimba narayisezeraniye ni ngombwa ndabishyitse kandi aho imana yanguye umve umugabo njyewe yarigeze kugwara tuba mu bwiza aragwara yari yadudze ruguru urabona bya bindi ba abanudzenya bafata abantu bakabica mu nzira cyangwa bakabagirira nabi umugabo jya baramufunze iminyororo iminuze umusipi abaparariza umwaka wose amaboko adacakora urumva kubaparariza umwaka wose umuntu adakora muri leta ngo umushyamba urabandanya winjira akazi kake gahagarara dusubira hasi umve niyo wapambana wenyine kubwira ugaburira abana yo naragenda nka ronde rungurana nka giragu cyangwa dukubita mfise abana batatu hari n'abandi bana bane b'imfu vina bose hamwe bari abana inzwi na mabukwe tubana mu nzu iyo nzu rero mubaza ngo ni ibyumba bingana de salo twaza si natwaza abagabo bakajyama hasi amasuperipozi ayapfa urumva hanyuma nyine inzara iradukubita udufaranga tubonye umugabo yategetswe kwa matonda kuri opitari militere kugira ngo bamugirire kine urumva hako umuntu abandanya ariko imbuga hariyo igihe twaheba nuko ujya kugira ngo ashobore kuvugwa haragenzi igihe abagenzi hari ibyo abagenzi bangemurira hari igihe njyewe jya nyine nagenda kumuzinda kuraba mukuru w'umugabo n’umurimyi imwe igose ibiharage n'umuceri nkaba ndonse akarasiyo ka de umugabo urumva nabonye ibiharagera n'umuceri nta mahera y'amakara mfise haragenzi igihe njyewe ntekera kuri buturu abantu bo mu bwiza baradibutse uricara icyo urabona bya bindi babaza intuzinya imbaho ibiguruka ibiguruka bujyanye bige birateka ibirage bigashe oya ntibimwe ntabwo ntera biguma bibwira urubero oya ubirunze ubirunze ku mbabura rwose ubirunze kumbabura mbabura rwose uko uko kuwundi urunda umuntu mwaba wumva kandi rero aba banki rero nabo nyine bikaba deranja ndibuka ndibukanye n'urupangu yarajya arambwira ati mama shansera wewe ibi bintu utwicisha imyotsi dusigaye twambara impunzi z'uyu mnyotsi ntubihagarike ndamubwira ni ukuri mama wungirira iyi mpuwe ngo amakara Mugabo kumbwira gusa ngo ni ke gutekesha buturu ntibishoboka kuko nta makara mfise ntabwo ndabikorana insinga umuntu w'imana urumva uko rero niko nagiye mbaho muri muri uwo mwaka w'ubukene rero nshya wibaza umuntu nkanje aho imana yankuye naho tugedze uno munsi ubona kweri no ukwirengagiza umuntu ashonje kuko inzara ndayizi kwambara ubusa ndabizi ubukene ndabuzi urabyumva umbwira ukuntu ni ukwirengagiza umuntu ashonje umbwira ukuntu no munsi ni ukwicara mu nzu nziza nkicara mu modoka nziza nkambara neza narangiza nkararabira abandi hasi guke oya nabihawe ubwo ubuntu bw'imana nta na kimwe twatanze uretse ubuntu bw'imana bwonyine rero mu ndirimbo ndiko ndaririmba ni indirimbo indirimbo ya mbere nasohoye ivuga ngo ntawe uhwanye naricaye ndi ndaraba ubwo buzima bwose nibwo bwa mbere nkodze ikiganiro mvuga amateka y'ubuzima bwanjye nararabye ubuzima bwanjye ndaraba aho imana yankuye yanzara kwaguzungurirwa kubera gusonza uranze gusonzera mu mahanga mu bana urumva yuko ari ibintu bitari byoroshye urumva rero ibyo byose ndabishyira hamwe ndarabinede y'imana niko niko guca mpabyo ndirimbo ngo ntawe uhwanye nawe kuko ntawe uhwanye nawe ngo niyo yaciye inzira mu kiyaga gitukura urumva imana yaraciriye inzira ngenda mu mahanga ataniteke yo mu mahanga na rimfisi nshika nayo imana yanciriye inzira ngira ubuzima ntigenze no kurota yuko nzogira urumva yuko imana aribwo itangaza ego umaze kugera kanada uba ko kubyara ku nk'abandi benshi abandi ni abantu benshi bagiye mu mahanga birabanyuzura kumenya ukuntu bibamwo biratandukanye

icyo gihe nawe urumva ko nuri iyi ndege mva inayirobe nagiyenwaye intuzi enya mameshe varize yuzuye mameshe wari uciye ubwenge narasuka mameshe ni iwanje nkasukira sa senkanti nkasukira sa venti yego me hanyuma mbonye ibyo gusuka yuko ari birefu ndavuga ni reka nje ntirekanje kuronderakazi nshyange kuronderakazi muri manifagitire bakora imikati nka buranjeri ikora amakeke igakora iimyarutuntu dutandukanye ibintu mm. bisosa vya beker mm. niko kazi kambere natanguye gukora mm. e, nkabona agasheke kaje ari 900 nf ce dolaree ico gihe umugabo yari afise akazi nawe nayirobi yahembwa 4atre ce dollari 900 jeondi kurusha mpembwa eh navuga ntisha nshobora kumuhemba tu rego arenze duburede umvaho abana bamaze gukura bariga umugabo aracyari inayirobi bari bakiri inayirobi jyena amaze umwaka wose ndi jyene umugabo mubwira yaje adzananye n'abana umugabo waje adzananye n'abana rego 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 niba washyika muri icyo gihugu nzo kuzanira umuryango wawe atanambamye kuko ari ryo horaho imana ibivuze kandi yarabikunze wabaye nk'intwari y'umuryango urumva abana kandi tureke n'abana banje nahavuye nzana n'abana ba bene wacu babiri n'umwana wa mushiki wumugabo umwe yego urumva yajyara umugabo n'abana batandatu waje ukwega nuko yega abibanje bose ndabasigaye inyuma barangiza ko baje bihetse ku mugongo wabo bakagusura cyane rwose nta wabyibagira bagaragaza ko yatine ukuri barakunze ku wakoze ibikomeye ntibaza ko abantu abantu bo koromvi nta yawe koromva ntibyororoshe mbw'umuntu uwo abantu umuntu mu buzima bwihagira paka ubuy'ubuzima ndende ntoya utarafite ntayo yavuga ku buzima bw'iwe ntayo dusa nk'uko ubu ntabwo bari byimye abantu bakabasha kubona ukuntu wambaye ukuntu usa neza wambaye amasaha aba ahantu hose inzara zisize neza karato keza apfa ati uyu mugore unamuhewe wabwize ikibazo mubwo ariko utazi uyu muntu n'iyindi indani muriwe yabaye mu buhe buzima kubera iki ameze uko ameze ntibirashike abantu baka akakujije batakutse bagukira imanza batakutse ni gakenya cyane kubera yuko iyo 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 umuntu avugishije uwo ari we wese arakanguka cyane cyane abantu bo hasi ni bakunda kumbwira bati noneho kutameze nk'aba kutameze nk'abadiyasipora mbeho kutishima ntini iki gashahwa ndiko nanjye nari ari munsi ya wowe wowe ufite ubuzima bwiza ndetse ku nsumba yego urumva impamvu ndikunda navuga nite mponyaje yanjye ni ukugira ngo itere intege abantu bari ko baca mu bibazo bikomakomeye ni bantu bavuga bati ntakadzohotsa ariko babwije ukuri hariho umuntu ashobora kuba ariko ari muri buryo buzima bwawe muri muri kongo ari mu nzu yabuze ayo kurya yabuze ayo kwambara yambara igitenge cyangwa akambara ipantaro imwe akumira ubuzima bw'iwe imana yarabuhaye uyu munsi ni nyiri ko iyi ntayo iyi ntaya ya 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 ushobora gutera nabwo ukumva ko tanki y'uwo utarapfa bivuga ngo tanki y'ukiri muzima ugihema hariho esipariate w'ubuzima hawe ujyapfa hawe ujya wumvika eeeeh wapfu ugihema hariho ubuzima bwinshi imana ikubikiye nka sokeri utazi n'ubwo wananaguza wibzira no gukora cyane uyu munsi ni ikihe kintu wagedze ko ku buzima wicara ukavuga ati eeeh uyu ni jomini uyu nijyewi E, chane mm. ni vyinshi gose hey. ni vyinshi gose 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 mugabo ico eh, nashitse ko gushika uno munsi nuko inzozi yanje ya nayishikije nk'uko mm. jewe nakubwiye ko natanguye kuririmba ndi umwana mutonye mm. egome hanyuma uh, mu bintu vyose imana arangiriye neza mm. imana arangiriye neza uh, maze kuba muri canada narubatse inzu apana kugura narubatse ubase canada ego n'ukuntu twumve felicitati narimve barimve nagutse ikibanza barimba mfata purayange ndubaka inzu nziza rwose kandi rero urumva yuko ibyonya ni ibintu n'ibintu turabyumva ko kubaka benshi baba bapanze ni ubuntu nibyo ndi kundi ndavuga yuko ari ubuntu nta Imana itokura umuntu nta na ntanahamwe nagedze hariya anyemye nenda hamwe ni nako kazi ka mbere kukamanifagitire naragira ubuntu mfate udu duto duto dushobora kumfasha gukora hanyuma nyine ndagenda ndunguruza eee numvise iyi porogaramu y'indi nayo ihemba neza nkaca ntunguruza eee ngome ubu nyatuko turavugana nkora mu gitoro ngo nkoresha ibimashini binini bitwara imisenyi ubikura aho bayimba ubitwara aho babika iyo misenyi urumva yuko nshya wibaza nkanjye jya ndibuka ndibuka rimwe nari rindi ndi kundi ajya ku kazi ndi mwibarabara na rindwi ntuwake gena twara imodoka nziza cyane yitwa jemusi Yukon abayizi ni imodoka ihagurutse neza ndayicayemo navuga ntimara kiri cyubahiro urumva ati jewu nicaye muri iyi modoka hari igihe na ntiwibagire yuko ari igihe nava mu bwiza n'amaguru njya muri vire gusuma kuva mu bwiza n'amaguru ujya gusuma muri vire urabibona ugacuja inuzenya enya yawe kugira ngo ntukuremwa ya bisi urebe nkayisumisha urabibona hanyuma uno munsi nkaba ndi mwibarabara mu gihugu cya canada ndi ndikongere iki ndikontwari modoka yukon jemusi yukon ugacu urabona ubuntu ari perimeze kuvuga utujambo kuvugayo mugore arirata yomugore turaba hanyuma ha, ah. nyene rimwe ndiko ndaja ku kazi ndi muri iyo modoka umuzung arazabasha yarahase kuncako ankupa prioriteri aciimbere guanye ndi mm. muri otoruti nda klaksona ni pi ryinshi hanyuma sinamututse mm. ariko

ndasenga ndashima imana ndashima imana ndashima imana ni nayo mpamvu no mu ndirimbo zose nyinshi zo genda nsohora harimo gushima imana ku byiza ya yego ubundi uri muri ako kavuga ati jemfuge imana nzi imana twahuye imana nabonye nayandiriya bavuga ngo kura kucavumane ukitozanya n'ibikomangoma urayarinda kumvura iririmbira rero inzozi yanjye hanini si ibyo bintu imana agiye impa inzozi yanjye njyewe kwa rukuyikorera mu buryo bwiyaguye uno munsi impano yanjye natanguranye mu gakiza ndi ko ndayi ndayishyira ku mugaragaro kandi n'ukuri numva ari ikintu kuri jowegi gikomeye rwose mvuga nti naho umwami Yesu uku no munsi narakodze kandi imana isanze ku kivi yego uyu munsi uri n'umu evangilisite na, na tutabivuze muri introduction mu evangeliste umuvugabutumwa nikotagukirundi atange kuba umu evangeliste giebitanguyemuri kana canke vyatangukiri mu burundi natanguye kuvuga ubutumwa bwiza ndi burundi mu vyumba vy'amasengesho mm. nari mu mugu w'abasenzi hari igihe baduha amaturu tukaza tuvuga ijambo ry'imana hanyuma mugabo hanini navugira ubutumwa bwiza mu nzu yanjye hanyuma amaze kugera muri canada nashikiye mu ishengero rya ngiri kane nyine igihe jya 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 ngenda nza kubura ahantu hari egrilize y'abarundi n'abanyarwanda yitwa abasaruzi aho rero niho na kenshinga na kenshinga korale ishaka korale irakomera kweri aho rero niho natanguye kugenda mpimba indirimbo nda nzitaba bakaziririmba nyene nahavuye mva muri egrilize ari uko nimukiye mu yindi ntara aho ubunyamba naho ubundi basha nari nahashinze imizi kabisa mu gukorera imana mu buryo bwiyaguye hanyuma hagati y'icyo gihe twaratanguje n'ibintu by'iminara byo gusengera ku onurayini ngo mena nigena serukira east africa u rwanda kongo urumva yuko kenshi ntabwo ariko ndayobora n'abandi ko ndavuga ubutumwa bwiza kandi byarafashe abantu benshi gose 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 twahura rimwe mu mwaka tugahurira muri amerika bostone regome ariko ubundi twasengera ku rubuga iminsi yose ni ukuvuga rimwe mu musomene regome ni kkintu gikomeye wakoreye imana ushobora kubavuga ati jeverin naho ni upfuye umunsi imana kino kintu igihe ukipembera ikintu nakoreye imana gikomeye kandi na bugingo n'ubu nkikora ni kugenda mfashe amashengero akiri mato amashengero akiri mato ataharigenza nagenda ndabasapotinga mu kugura intebe mu kurirarwaye aho basengera mu kugura mayenisitirima mu kubaka hariho harishengera n'ubatse mu reba mu gatunguru reba hariho ishengero ry'amaranata ni narikoreyemo igikorwa cy'imana go wose ryo ngaha mu bwiza kandi ubikora utari mu muhanda uba wabaririje kugira ngo ubashe kubafasha niwo muhamagaro mfise gufasha amashengero akiri hasi amaze kugeraho yigejeje nk'urakarenga reba igome reba igome niwo muhamagara ubanjye hari amashengero nagiye mfasha yo mu buganda mu rwanda urumva ko atari nabi muri congo yego ni umuhamagaro mvuga nka fondasiyo ndubaka mu ijuru kandi kandi ndabikora ndabikora nishimye nta n'ubwo binsaba ngo ngombwa mfise amafaranga menshi oya nshobora guha akarorero nk'ishengero ushobora gusanga bakubwira ngo ngo ririha idolari ijana ku kwezi idolari ijana ku kwezi ugaca uraba ayo mahera ni ugenda muri superimarishe hari iwacu ntushobora kuyasumisha ngo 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 mutahane ee goome duhiye mu iresitora n'umugenzi wawe arigemuye arenza ugaca uraba rero uti abantu kugira ngo basenge ni iki rero ntobwira abariko barankurikirana yuko cyane cyane abari mu mahanga gukorera imana si ngombwa ngo uririmbe si ngombwa ngo uvuge ubutumwa si ngombwa ngo uhagare ku ruhimbi korera imana mu bujyi imana yaguhaye kuko hari impamvu yatumye imana igutwara ahise ununuye gusumba gusumba aho wari uri ego rj shani abantu batari mu idirimbo ziwe umutekano wa komantere harimo ringi y’indirimbo ndirimbo yiwe nshasha kugira ngo mvirize aha ni impamvu ariko arashinga intaye ndashaka mu guheza ubwire icyo ubwiye abantu uyu munsi bihebuye ni abantu b'imici ibiri abantu uyu munsi bihebuye babona ko atabuzima buhari imbere yabo hari abashoboka ko baragaragaje kwiyahura bikankanika ikabazigama ntibikunde abana ugasanga ni wa muntu arahari gusa yikoyikotu gatijewe biraho nimba narose byo mfungura nkaryama ibyo ejo ntabyo nzi ntibyaha babihari sawe bidahari nta kundi abona umuco wa kabiri na ho ni abantu imana yakuye kure ikabagetsa nkaho wowe ubwede nkuko uwawe uba umaze gushikarira ugasigara ari ba bantu basigara bahanyura abandi ugasanga ni wa muntu ntakiramutsa abantu ubi ntakivugana n'abantu asigaye agendera muri firime aguciye ko nta ntiyegururikiyo cyangwa yakurabye kurabira mu kiyo ugasanga yigize akamana kuri iyi si oh hariho ahantu imana yamukuye kandi ishobora no kumusubizayo ibishatse nashaka kubwira abo bantu b'imico ibiri kugira ngo tete bishobora kubafasha ugasanga uwo muntu yahora ahanyura abandi aributse ko ari umuntu nk’abandi agaca bugufi uwundi nawe yihebuye aributse ko mu gihe hari imana ishobora guhindura ibiri mu gihe hari imana ishobora kuba wakubyuka uyu munsi unyura azaro ibyo ukabyukurira mu busi yiwe usigaye umusaba amazi nkushyira amazi ku rurimi yego yego mereka ntangurire ku bantu imana agiriye neza bakibagira cyangwa iyo bagashaka kugendera hejuru y'abatacu bafise rimwe hari umuntu nigenze kubwira ndamubwira ntiwiyubare cyane kubera yuko imana yagize igihangange gikomeye cyane umwami abwadeniza iramugira ijambo ry'imana ritubwira ngo imana ngo yamugize ngo igiti kinini ngo inyoni zava hirya no hino zikaza kurondera igitutu bisobanura yuko yasumba abami bose abami bose baramutinya ariko harageze igihe abwadeniza yishyize hejuru Imana iramukorora kandi rero iyo imana igukoroye ntabwo ikukororera aho wiyumvira akadineza imana yaramwirukanye imukura mu bantu imutwara mu ishyamba ngo yamaze igihe mu ishyamba ngo arisha nk'igikoko ngo kugezaho ngo yibutse ngo yuko hari imana araca bugufi asaba ikigongo ngo imane imusubiza mu bantu rero ntacyo watanze kugira ngo ushikire ubuzima urimo atari ubuntu bw'imana nawe wajye ubyisangamo ushobora kuvuga ngo ni ukubera amashuri n'icyo gituma fisa akazi keza ushobora kuvuga ngo ni ngo na ronse viza yo kujya mu mahanga ngo ngo nicyo gituma mpfa ubuzima bwiza mu mahanga abantu barahapfira mu mahanga abantu barahabera barahabura n'ibibazo bikomakomeye mu mahanga si mu ijuru rero hari impamvu imana yagukuye hasi gushyira hejuru kugira ngo urunge ku kuboko abari hasi ubadudze kuko bujyanye jyewe nkunda kuvuga yuko jya ndi’ umukozi wa posite ni ukuvuga ndi umukozi wa posite w'imana imana ishobora kuzana umuriyoni umwe w'amarundi ikawuma igacye iti genda kwa mwene wanyu muhe miliyoni zitanu zindi zitanu cyo uzigumana iyo nza kwa nka ni ntahonja naza miliyoni itanu sinari kuzironka bisobanurike uyu muntu mfashije n'umugisha wanjye mwaba umugisha kubwiwe bwiwe nawe aronsa umugisha k'ubwanjye egombe egombe rero icyo nicyo nubwira abo bantu ni ukuri ufise aho wigejeje fasha mweneso fasha abo muvukana fasha ab'iwanyu ntiwubake umunara ahantu abantu baza bati ni ukuri imana yaraduserukiye biciye yaraduserutse ko biciye kuri uyu muvukanyi wacyo egombe umuco wa kabiri ni wo mubantu bihebuye abantu bihebuye ntobabwira yuko nahimana idakura nahimana idakura njyewe ndumuhamya wo kubihamya ntabwo binhelisoni kuvuga ibyimana yankoreye kandi hamwe ntobyonhelisoni bisobanura yuko noba iyo navuye. ni ukuri ari inzara narayiciyemwo ari ubukene narabuciyemwo umve hari ikintu ntibajye kukubwira njyewe nhora mariage imunzu banwikuruyemo niyo nambaye naratiye imunzu banwikuruyemo njyewe natiyemunzu uramaze kubona umuntu ntibibaho utire imunzu ya mariage akanzu ya mariage ijya mariya na iyo banwikuruyemo ndayitira rero nimba nari mu buzima nubwo kugira mariage ukabura n'impunzi bagutwikururamo wumva kweri ubuzima bwanjye bwari bumeze gute uno munsi uno munsi nshobora no gukwera umuntu nkamugirira ubukwe bwose bikarangira muge abageni arabuze impunzi y'ubantu twikuramo yaba mariage yo gutwikura zose n'inzu batiye yego urumva rero ntaho imana idakura nari kuguha akararo ko muri bibiri yarekaninda guha akararo kuri njyewe njyewe jya nyine ndi hano ni ukuri hari aho imana yankuye n'ahingegege rero wa muntu ushonje imana yacu ni imana y'inyizigigwa murambwira abantu ni utapfise isezerano n'imana jya ku mavu usenga imana iguhe isezerano kuko imana ntabwo ibeshya naho biteba biratebuka si twese i buraya si twese tuzo babadandaza ushobora gukirira angaha anyu icyo gusa imana idusaba ni uko twitonda mu bihe bikomeye turi ko turacamo buge hariho igihe uca mu bibazo ugasanga bigutumye uri umukobwa bigutumye kujya gusambana uri umugabo bigutumye ujya ku kwiba twiyubare mu bihe turi ko turacamo tubicane n'imana ijambo ry’Imana imana ngo ni na ngo niba nca mu muriro ngo nzobana nawe ngo niba niba nca mu mazi ngo ntazeho gutembana bisobanura iki inzara yawe imana iri kumwe nawe ubukene bwawe imana ntiyagutaye muracyari kumwe nimba imana iba muri twebwe bisobanura yuko muri kumwe inzara yawe imana irayidze ubukene bwawe imana irayidze icyo ndagusaba ni uko wobandanya usenga kandi ukagira ukwizera kuko ngo ukwizera ngo gushobora kwimura ngo n'imisozi imana iguhe imugwishyu amenaa ni byo reka nawe mwakiriye ayo migisha aherejeje kumpa ayo duhaye twese reka ndagushimire cyane yego menange ndashimye rwose kunyakira no kugira ngo mpataje mayijani nk'uko mubivuga ni agakunzaka kantu urumva nk'uko nabivuze iyi te monyaje ndikonda avuga abantu gutahura neza ibyo mbadikonda ndaririmba. idirimbo ihava isoko uno munsi yitwa akisema ivuga amasezerano kandi n'amasanamu ndaragerageje kugereranya ubuzima bwanjye bwa kera Erega narigeze no kudandaza amakara urumva naragerageje kugerageza ubuzima bwanjye bwa kera mfata n'ubwubu ndabibwanga amasana ngenda mfata mu ndirimbo ndagerageza kugira ngo nayo avuge kuko hari n’abatumva mugabo abo bakabona yego baca babona ibyo ndiko vuba ibyo ndikonda ndashaka kuvuga yego reka ni kuri twiza ko hari abantu benshi bafashwe n'intahe yawe kandi ndabizi ko bahari wafashijwe twandikire mu makomante wafashijwe n'ikayi gace ni keke intu wigiyemo ntayi yiwe ko nibaza ko jenoside yikoze ntakeke ntago ikintu isigaye ifashije abantu biramba abaza mu bw'amabunyama amafidubake ari meza ndetse nkavuga ati manawa akunze kuba nkoresheje agakoresha na paratifomu yanjye urwisheho guhindura ubuzima bw'abantu reka ndagushimire cyane rero nizeye ko ujye ubona nka pataje intaye yaje gufasha n'abandi bantu hanyuma nibona ko iguhereza birakora ko ukoreshwa ibikomeye muri iyi si irakurinde

ndayobuze ko bana yamwihereza akagudi kugira ngo ubuzima bwanyu bwandere bumeze neza no mu mubiri hose hanyuma naho ubutaha mu kindi ya cyo kuwa gatatu cyo kuwa kane kwa gatanu kwa gatandatu n'ibindi dushaka umunsi ku munsi naho ubutaha na sibuku madame esitahani murakoze cyane ni heza rwose ushobora guhura kandi wagarutse cyane ufite ibindi bintu byo kubwira abantu cyane rwose murakoze murakoze rwose naho ubutaha bye